nawe uhita ubwo rero ni intumbero za majority owner yego Sadat arashobora yabikora ni intumbero n'icyerekezo cya Sadat cyo kuba yagura imigabane myinshi akaba owner w'ikipe ya Rayon Sport. Biroroshye nta ibyo ngibyo kandi ngira ngo abagenda bakora comment zitandukanye ntacyo wabikoraho waba ubishaka cyangwa utabishaka apfa kuba gusa yiteguye n'umufana wa APR kugira ngo byumvikane neza n'umufana wa APR yemerewe kugura Rayon Sport ubu ngubu cyane kuko iri ku isoko imigabane nijya ku isoko ntabwo wabanza kubaza niba uri umureyo uragenda ukagura n'uguhaha ariko mukano kanya sinagura umugabane muri Beka cyane hari wambaza ngo nsanzwe ngo nkunda Beka ngo cyangwa nyibitsa amahoro wabimbaza icyo kwibaza ni kimwe biriya bintu by'imigabane bavuga ko nta wagura imigabane ku buryo yarenza 49%. Bivuze ngo 51% igomba kuba association. None abashareholders bakagabana ya 49%. Nyine nuko uko babibaze nta waba owner. Atageje 51 yabari owner. Cyane. Ngo ya 49 bazayigabana ntabwo ari ko bibarwa. Oya nabyuzi wewe ujya kushakira. Iyo 51 y'abafana. Imigabane urumva 51 y'abafana niba wishyiramo logic mu bintu byo kugura imigabane ntago uko babara. Hari uwo bita majority shareholder n'ufite imigabane myinshi muri iyo icuruzo. Uwo ngo rero ijwi rye abari remeri abari nyiri kipe. Yego. Modewudi ntago afite simu nabona uko nguko ni 49 kuri 51. Ya nibyo. Ariko nyine niwe owner wa simu. Nese urumva abafana se bagira leadership nta leadership bagira. Ruvango uwo nguwo niwe nyine ugenda none se reba Ruben Amorim afite imigabane ngaye muri Manda. Papa Ruben sorry 24 none se byumvira kuri saa 25 afite 25 ariko yamaze abantu ari barabuza kurya none se byumvira kuri saa 25 umukoreje yabyumvise niko bigenda iby'imigabane bivuga ngo nta muntu n'umwe ufite ahubwo icyo tugomba kwibaza ni kimwe bigeze bya Rayon Sport byo kugurisha imigabane byaheze kugurisha imigabane nkurikije imwebaro hamayobozi bari bagiye batangaza mu myiherero myinshi bagiye bakora ibyasabwaga mu nzego nkuru z'igihugu mu bashinzwe nyine bijyanye no kwandikisha amakompanyi y'ubucuruzi byararangiye bavuze ko byarangiye yego bavuga ko nta kibazo na kimwe kikirimo ni question yo gushaka uburyo bwiza bwo gusensibiliza abareyo bagatangira kugura imigabane ariko urabizi ko bashyizeho na komite ibishinzwe yego bashyizeho donc commission ishinzwe kubikora iyo urebye ukabona hasigaye amezi 2 ngo se zirangire ndumva harya nabiri harya sezarangira rya mu gatanu kwa gatanu ubundi sezo babara kwiranye mu gatandatu kuko hari nk'igikombe cy'amahoro usanga bakinnye nyuma babara mu kwa gatandatu nyine ndabona amasezerano y'abakinnyi agenda asoza abo rero ikintu ubu ngubu kibahangayikishije bose bari kurebaho ni title charge nuko rero uburyo bakwirukankana na APR ku gikombe kuko n'ubundi hari reality tuzi nibaramuka buze iki gikombe imishinga yose bazanye muri Rayon ndavuga iyi komite y'abasaza izongera isubire hasi nta kintu kimwe kizaba cyo tugifate logiquement nk'abantu bazi Rayon Sport nibadatwara igikombe cya champion cyangwa se cy'amahoro ngo kibarokore buri cy'amahoro cyawukura mu isoni kuko kikwemerera guserebura iyo userebuye nyine ubuzima buragaruka uribuka Jean Fidel atwara igikombe cy'amahoro yarushije 6 equipe yatwaye champion cyane rwose niba buri gikombe na kimwe ntabwo abantu bibuka se parade yo kuva Huye kugera i Kigali niba buri gikombe na kimwe batwara iyi ngoma y'abasaza bayida izina abasaza bavuga ko ngo batarikunda ariko ejo numvise gacinya ryivugira avuga ati abasaza twaraje ari muri campaign ya match mwasabye ko abasaza bagaruka abasaza twaragarutse ubwo rero abasaza ryaremewe abasaza ni izina ry'icyubahiro ryaremewe ntabwo ari by'imyaka yego so badatwaye igikombe barabizi neza ko imishinga yose batekereza izagwa mu mazi so ubu ngubu priority ni ugutwara igikombe a priori cya shampiyona yego bamara kugitwara bazahita bakora sensibilisation no muri zo celebration abantu bishimye bafite mahari iri hejuru abantu batangira bagura imigabane ikigo cy'ubucuruzi cyaremewe komisiyo ibishinzwe bayishyizeho nta kindi kintu gisigaye uretse kugira priorities
ubu priority ni igikombe nta wundi muntu wabyirwa. Nge naganiriye na hari company imwe bahaye akazi n'ikiraka cyo kubafasha kugurisha iby'imigabane, hari bigeze kunyiyambaza kugira ngo tuganire. Iyo company nyine turaganira bavuga bati turashaka umuntu ufite umunyamakuru wa siporo, ufite experience, ushobora kudusangiza nyine amakuru dukeneye kugira ngo tubakireho tujya kureba nyine uko imigabane izajya ku isoko. So nuvuga ngo bari bageze nyine muri bageze no muri process yo guhayaringa bazabafasha kubishyira mu bikorwa. Urumva ko ni ibintu byari biri mu nzira, reka dutegereze. Ariko igitekerezo cya Sadat kirumvikana. Axel arashaka kuba umushareholder munini, avuga ati nzashora imari mu ikipe ya Rayon Sport nanjye bityo nyigiremo ijambo noneho nka nyirayo cyane. Urumva muri leadership asa nkaho bamwigije ku ruhande. Yego, ubundi bivugwa ko yakorewe ikintu gisa na push muri assemblée ya Rayon Sport. Yakorewe ikintu gisa na coup. Yego, bashatse niko bimeze, yigijwe yarahiritswe. Expectations zo ko umuyobozi wa Rayon Sport yari afite zabaye jeopardized, niko bivuga mu mvugo ya gipolitike. Ariko nyine arabizi ko afite andi mahirwe kandi nta muntu wemerewe kuyitambira mu bintu by'amafaranga by'imigabane. Bro, razana gatuza ni kofi. Sadat uko tumuzi kuri ambitious ku bintu ashaka, uko abantu bamuzi, keretse abuze ubushobozi, ariko abufite niyo byasaba ko akora ku giceri cyanyuma kiri mu mweko, kiziritse ku mweko, yagikoraho kubera inzozi ze. Niba akunda Rayon Sport cyane bigezaho, Sadat azabikora. Ubona ko Sadat nacyo ashaka kugaragaza ko uyu mwaka kuri Rayon Sport we nta kintu nayibaraho. Ubwo nyine urebye nk'ira tweet ye asa naho ibyabaye atabyishyiraho umuntu uri muri board. Urabizi ko ari muri board, ariko aravuga ati giye umwaka utaha nibwo twakongera gutsinda Mukura. Nicyo ashaka kugaragaza. Akongera kanayibutsa ko yayitsinze ibitego 5 akiri umuyobozi. Bivuze ngo nyewe asa nari gutegura wenda ko next year hari gwenda yagaruka muri Rayon. Bura Sadat ni umuntu udakunda kuba ahantu ari nk'umufigira, akunda kuba arimo ayifata nk'umufigira, akunda kuba mu kintu akirimo 100%. Ubwo rero arateganya ko ku mwaka utaha hari ubwo yakigaruka 100% mu byo kugura imigabane. Ntago bakunda ko ari ahantu mu kajambo gavuga ngo n'abandi bari ubu Sadat agateba arimo muri Rayon, agateba bamushyizemo mwumva ukuntu amagani yakubititse. Hari leadership iri executive iyobowe na Bwana Tadeyo, irimo Gacinya harya nande naba Prosper. Hakaza leadership y'abasaza. Abasaza bafite nabo leadership nyine cyane. Leadership y'abasaza irimo Muvunyi, Rwagacondo na Abdallah gusa. Sadat uzasigara mu gatebo karimo Jean Fidel n'abandi bantu bayoboye batakiba no mu Rwanda, batakiza no ku kibuga. Sadat ntajya yihanganira kuba ahantu nk'aho. Agomba kuba afitemo ijambo. Ubwo Rayon Sport n'ubundi tuyinjiyemo, reka dutumuke tugaruke tuyiganire. Rw'imikino barabihe zose basubira mu rubuga rw'imikino barabihe siporo z'ingeri zose zumvirwa mu rubuga rw'imikino imikino itandukanye. Ari kwa mbere ngarutse ku murimo, mbona diri hii nakayeho, nanda kanyenyeri maze ngwamo, nuze merirobo kandi wahabwa ikiro. Sindabona iyindi meze nkayo, nibikureba niba utari yellow, naguye mu buryohe maze nanye mfatiraho.